Imvuye mu kazi gucuriza hari ikabuga. Uyu ni Uwizeye Fabrice umwe mu baherutse gutegwa n'aba bajura hitwa kwa Rishari. Ni ku muhanda uva ikabuga ku isoko werekeza igishore mu murenge wa Nyakariro mu karere ka Rwamagana. Aho ibi bisambo ngo byamufashe bikamwambura bimuhiritse ku igari yarari bityo ngo bimutwara telefone atabarwa kiri muzima. Ubwo nari imvuye mu kazi gucuriza hari ikabuga. Hari niba naha ariko busanga abagorobye namba naha ari saa 3 n'igice gucyo saa 2. Noneho murirana ibisambo hari haruguru. Birangije birantega ubwo byampirikaga ku igare narwanye n'igare igikapu nari mfite mu ijosi none bibasha kunwa na telefone nari mfite byirukira mu rutoki abantu baje kunabara basanga igisambo cyayirenganye kinda kirukanga kirayitwara kirayimeza. Bamwe mu baturage bagenzi be bo muri uyu murenge wa Nyakariro bavuga ko ngo ari ikibazo kibateye impungenge bagasaba ko bashyirwaho urumuri ndetse n'umutekano bihagije. Ikibazo ubona ko tuzinduka tujya mu isoko kadutegera mu nzira urumva atari bibi ta 10 na saa 9 tujya mu masoko. Zurukerera icyo mbona gikwiye gukorwa akwiye gushyirwa imbaraga ku bayobozi bashinzwe umutekano bakashyira amatara yo ku muhanda ashinzwe umutekano ku buryo umuntu azajya atambuka areba imbere n'inyuma ku buryo icyo gisambo yakibona mbere yuko kimugeraho. Ubuyobozi bugomba kugeramo umutekano wabwo hakabaho abantu bahacunga kuko niba umudamu nk'uyu bamutwaye telefone cyangwa se bakamutura hasi bakamwambura utuntu yari yahashye byo birumvikana hagomba kuba himbaraga zirukanwa mabandi nkayo. Umuyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonyi Muvunyira Jaba avuga ko bagiye gukorana n'ubuyobozi bwa Kicukiro mu mujyi wa Kigali kugira ngo barebere hamwe kuri iki kibazo cy'ubujura gikorerwa hitwa kwa Rishari cyakemuka. Turaza kuvugana n'ubuyobozi bwa Kicukiro ariko n'ubundi nari nababwiye ko twatangiye kuvugana nabo no gukorana n'umuyobozi w'akarere ka Kicukiro kandi twese tubyumva kimwe tubyemeranyaho yuko tugomba kurengera abaturage bacu. Ari abo bantu bamburira muri Kicukiro ari uwahirahira akaza hano iwacu muri Rwamagana muri Nyakariro tuzamurwanya dufatanyije ari ku ruhande rwacu ari no ku ruhande rwabo kandi bafite ubushake bwiza ubwo rero turakorana na Kicukiro ku buryo cyakemuka. Ni ikibazo abaturage bakoresha uyu muhanda wa Gishore Kabuga bavuga ko kibateye impungenge kuko ngo bahanyura mu masaha nijoro bava ku isoko ndetse na mu gitondo bajya ku isoko bagahuriza kugusaba ubuyobozi kucyitaho kugira ngo gikemuke mu buryo burambye. Bamwe ngo bakaba bashobora kuhabura ubuyobozi mu gihe nta cyaba gikozwe. Yusuf ubona bagenda Radio TV 10 mu karere ka Rwamagana.